Eh mana ya sudah mungkin tamu panawan, sen tamu kata Allah. Ya, di kau mana? Ewan. Ewan. Genja gukora gaba nabo kabo kujya kareka nini karumagana Aho so ni anja sha jama ja yani nari komana sha besa sina ko esa kunu kato eh tuma nabi mani nawe sema ha wabuze ko wajambo gaba anja eh nasi gena mura gukora no sporo kwa sino no nuko sporo iko mani nese ni danjo aje mukicha gikuru cyubutene Kiano minister. Ako sema, zwa mutipe man. Eh. Wa mutipe rara e poma na mutipe rara. Peter. Yeah, I'm good. Peter ka sigeri ta mitori. Mano we. Eh. Ara tweak. Kiano minister man ya. Yes man. Eh, peta. Mungwe. Eh. Chokoze chomane man ya fanya sabi. Mani, mani kwa mitanga. Na mtu vichi mani na. Nini chwishi mutko ndani. Na kanwa. Ndani ya sikuwa kurobi vichi mani. Na chupa mwagwaru ni kubona data y'ama status ya WhatsApp byo byo byanjye mu mugani mu bete mu zuki kwa hasinyo sabatori eke je neza cyane hasi gasi ni gende man yero dagira sana wese ndiyo za ari mu byo mushinga aha man yero ngawo byo mushinga to develop mai pe ko kontiyari se tutu mushinga kaza mu bwe aba tariya mushinga uko ryo kujya kurya abana kandi siko na amafaranga dufite oya nino bonde aba no kana amafaranga dufite abo ngiye gushaka kugura icyo kitu yabona uko tereyo sasa tujikutanya business aho niba nibaza nibona ko nyine umuntu apanze umunsi nubwa atari umunsi wa nawe urabyumva ariko umunsi mukuru nyine natwayitira umunsi wa mpanje nawe wenda ubwa nta amafaranga ari umunsi mukuru umunsi nyine akantu k'ubwenge karimo uzagenda utumira abantu urumva tutumira abantu benshi asaba umuntu ngiye wakubiswa nawe ntihaba na bibiri byose bibiri byonyine Eh oya bajema bayabona ma. Nyine tuba tumune turi benshi, umwe agenda akora contribution y'umwishye ma. Y'umwishye. Sino ubyumva ma ese ufata. Tuyakoresha kisa. Nyine ayo umwe bibiri tuyakusanye niturangize. Urumva nyine nawe urabyumva amafaranga tuyabonye. Urumva niba umuntu avuga ati ana ngo ngo kase nkani siba kaba bomba. Eh ahubwo wika mwiri mwiri gol. Pata bajama. Kuita kwa patini, urumva, ugri kwa pita, urumva. Uje kuitia chijama chita mungtrak sri. Newa. Chini chine, chitio chibani ngele kumuhani. Urumva, alo jama, urevina nuza, nabila wa siste, bakira, nabauruka. Uwa kore ugu ni baze hana. Uwase nama patan uji kujua kwa mwana. Uwale wa gire yuko, fite biti. Urumva, kontribisyo ni bibiti. Urumva, netu rangiza wa jama tuwaze, tuwa kubiti chokunga. Urumva, urumva. Kitarenze cyamagana atanu ibyo gufatisha nyine tuzavuga ko abantu bagiye atanu si menshi ariko nawe macyasigaye cyatanu asigaye cyatanu icyo cyatanu noneho kuri abo bantu bari 20 n'uyu yateranye noneho eh aku ni wowe gahe mani umutoni umushinga mani iyo ni umushinga nyine ko mani nyine kandi eh mani numwe nje kuri yaba eh ukaro tari nje watonda tanu nikomereza nyine narabyo aha na brain mani shaka bisa eh bara ko musaza yego mani ayo ni gisaza eh we ntaro nta shaka bisa rahanenze kabisa Dega mitke we dega mafranga kabisa ewani sasa dega kitekerezo we mane anzima kibutse kibutse we nari kiye man nari kiye neza cyane rekada ariko mane eh man nari bagi shati man shati kitekerezo man kwa nawo muno musa dega mugiye kibazo cyari cyaje mutara kivuga eh bugiye shati man ijaga ni kwa se bintu ijaga nari kwa shati prashati shati yeso Na kwetoma na kwetoma cyo kwose mara. Ah, kwetoma nari mfite nako umuntu cyangwa nakayo akajyanye mu mugi. Wowe ni ndira guruma ndetse no gushitura nkaza ni nduka. Ako gashati ndaka. Gashati kara. Gashati kara ndiza sama. Ewan, sai kwitiru ndige nkayo pesa Ewan. Oya. Ako sama, oya ni kwa seri. Kwa sama, musaza. Ndaka kama cyo kwose cyo umuntu w'umusaza. Na kana kwose. Ramo fitting. Abana zaita mafuta.
Ari utaza sikano. Kapisa musaza, yewa musaza wari ndiga musaza. Aba amagara imani dukora umuntu. Kapisa yanga tuyari tuyeke. Yema cyane yanga kapisa. Yo. Oui mama. Sister, I need you, ma. I shall come to you, friends.
uri mu kazi eh nzamukwereka eh ku nzamwe meze nka je Rwanda aha je Rwanda ukora je Rwanda no ntagite Situasyon.
Sistawa ya terapoti nzi mani. Kwa sige kwa ambara mani. Mani mitego la wanyi kuzana kwa mbibu. Eh, bae mwe. Uwe seize yue. Na uti mani, cha mwe goze ewa. Na mwenye ni mwenye. Cheers, mwenye. Cheers, mwenye. Cheers, mwenye.